Namakuru ya Flash TV mukomeje gukurikira bamwe mu batuye mu kagari ka Nyamabuye ni mu murenge wa Gatsata baravuga ko babangamiwe n'amazi aturuka ku rusengero rw'itorero umuriro wa Pentecote mu Rwanda riherereye muri aka gace agasenya amazu yabo bakaba basaba ko hakorwa umuyoboro w'amazi mu rwego rwo kurengera amazu yabo kuko ashobora gusenyuka agahoza amiyera adufitiye inkuru irambuye Na abatuye mu mudugudu wa Ndengo mu kagari ka Nyamabuye ho mu murenge wa Gatsata. Umunyamakuru wa Flash wageze muri aka gace yasanzura urusengero uburyo rwubatse amazi y'imvura atarahawe inzira ahita yerekeza mu ngo z'abaturage. Abaganiriye n'itangazamakuru rya Flash baravuga ko babangamiwe n'amazi aturuka ku rusengero rw'itorero umuriro wa Pentecote mu Rwanda agasenya amazu yabo. Baragaragaza impungenge ko azabatera n'indwara zituruka ku mwanda. Bashize niba bazashyira muri ruhuru kandi amazi ntabwo yangana agace ni urusengero rwo rwashyizeho ruhuru ntabwo ari kuyangana ntabwo ruhuru yahoze hano yazanywe n'urusengero abo ku rusengero bamaze kubaka nibwo hari ruhuru ntabwo ndi hahoze inzira itarimo ruhurura ahubwo murebe hariya haruguru biriya bashyizeho yewe numvaga ko bizantera malariya ntese amazi ahahora buri munsi nayagira ntese buriya ntabwo nayashobora nta kindi nayakorera ubundi ayo mazi aturuka hariya abaturage twaravuge ngo twifatanye kugira ngo tube ukuntu twakoresha hano kuko ntatwa badusenye kuko amenshi aturuka hano ruguru na nyiri igipangu twaramubwiye ati byibuze ajya abwira nk'abaturage biwe bafata amazi byaranze tuvuganira kugira ngo byibuze bafata amazi nyine ikibazo gihari aya mazi yaje arakubita kuzura akarenga imyanda yose imanukana nayo nibyo abantu baba barabitse kubera ari menshi byose bamenamo bikamanuka agasenya hana kamanukana harahebe kwava ku nzu z'abaturage ntago ariyo menshi ari amatiyo ava ku rusengero niyo atuma amazi hano aba menshi twasaba ubuyobozi ko bawe yafatira ruguru iriya nyine bagacukura icyo ajyamo yo gukomeza kumanuka intanga umuyobozi w'umurenge wa Gatsata Munyaneze Mabre avuga ko atarazi iby'iki kibazo ariko ngo agiye kubikurikirana twavuganye ku murongo wa telefone nacyo kiroroshye turongereza inzu niyere w'umurenge agenda arebe uko biteye arebe inama yajya n'uburyo kibazo cy'amazi cyakemuka abaturage batuye muri aka gace baravuga ko iki kibazo cy'amazi abasenyera kimaze imyaka irenga itatu ndetse ko bakigejeje ku buyobozi bategereza ko kizakemuka none ngo amaso yabo yaheze mu kirere